Mana yanjye garutse imbere yawe mwana gushima mvuka inesa yawe ni umwana wawe garutse imbere yawe ndavuka inesa y'Uwiteka ntabwo bamfite ndavuka ubuntu bw'Uwiteka ntabwo ushidikanya kuko inesa ngirira intera kumuvuga Tawagu Kore
soni wakubashe uramwemera ese mana ko avuze ko nawagukoreye akorwe n'isoni none ubuzima burahinduka kandi nge narahisemo kugukorera nzaririmba nzacurange inanga ubwo namenye ko nawagukoreye akorwe n'isoni wakubashe uramwemera erega mana kugukorera tagi mbokirimo uhere kera kose wagukore waramwiyeretse ntigeze abura icyo kurya cyangwa si cyo kwambara ikigeretse kuri byo azabona ubugingo bw'iteka